Reka twongere kubaha ikaze mu makuru agezweho. Ni byinshi biri kuvugwa hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga. Ubuhamya bw'abarokotse Genocide yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994 mugenda mubwumva mu itangazamakuru bigiye bitandukanye ndetse n'ahandi henshi mu buryo bugiye butandukanye. Ariko nanone twe tugiye kwibanda ku gice cy'umupira, ku gice cya football cyangwa se ku ruhande rw'aba sportifs muri rusange. Nawe ufite sport ukunda, ariko uyu mwanya tugiye kwibanda ku mupira w'amaguru. Yogoruka kuri Kayiranga Baptiste wakiniye akanatoza ikipe y'igihugu Amavubi ndetse na Rayon Sport. Yavuze ko mbere ya Genocide yakorewe Abatutsi muri mata 1994 Umukinyi atatinyaga kwita mugenzi we Inyenzi. Gusa avuga ko mu byamufashije kurokoka Genocide yakorewe Abatutsi mu 1994 harimo ko yakinaga ndetse by'umwihariko akaba yari muri ekipe ikomeye. Genocide yabaye Kayiranga Jean Baptiste akinira Rayon Sport. Mu buhamya bwe rero yatanze mu minsi yatambutse, yavuze ko mu kibuga wasanga abakinnyi ngo bitana Inyenzi, hakaba kandi n'ivangura rishingiye ku turere mu ma ekipe. Yagize ati miranga muntu habaga amoko, ariko mu byangombwa by'abakinnyi nta byabagamo kuko ntabyo nabonye. Gusa nyine byabaga biri mu mitwe y'abantu. Wasangaga umukinnyi ku giti cye ashaka umwanya, akazi cyangwa amafaranga, cyangwa ashaka kugutsinda, yakwitaga umututsi cyangwa Inyenzi bitewe na politike yariho icyo gihe akabyuririraho. Icyo gihe ngo umuntu yashoboraga kukwita ati wanyenzi we, cyane urugamba rwo kubohora igihugu rwaratangiye mu kibuga kumwe mu cyocyorana ngo kumwe mu cyocyorana gusa ntabwo ari ibintu ngo byabaga ari indirimbo, ntabwo byari ibintu byabaga mu bakinnyi ba ikipe imwe. Niba mukina na Etenseri, byanze bikunze wasangaga ibyo bintu biri buze cyane Nyanza Rubavu, byari ibintu bihanganye. Rayon Sport ikina na Mukungwa cyangwa Flash, ibyo bintu warabyumvaga rwose. Kayiranga yakomeje avuga ko ibi bitabuzaga umukino kuba ndetse ukarangira, kuko umukinnyi atashoboraga kubwira umusifuzi ko bamwise Inyenzi. Yagize ati nahunze ubwo twari tumaze kubona imodoka ipakiye imirambo inyakabanda. Umuhungu twabanaga yari afite imodoka, tujya mu bice by'iwabo igitarama kuko twumvaga wenda ho hashobora kuba hari amahoro. Twahuye na bariyeri nk'eshatu cyangwa enye, ariko dukoresha pasiporo kuko ho nta bwoko bwabagamo, dutanga n'amafaranga. Tugeze za Musambira banshakiye imodoka kuko nari umukinnyi wa Rayon Sport. Bari bamenye nuko nkomeza igitarama mpurirayo n'umwe mu bagabo bari mu buyobozi bwa Rayon Sport, nawe yarahungiyeyo tujya icyangugu. Ariko nko mu matariki ya 10 Gicurasi yantegeye indege njya muri Tanzania. Kayiranga Baptiste yavuze ko Rayon Sport ariyo yamugaruye mu Rwanda mu 1995 imukuye mu Burundi, aho yari yarahamagawe n'umutoza Raoul Shungu wari muri Interstars. Yagize ati nagiye mu Burundi ariko Raoul umpamagaje yari afite ekipe bita Interstars ikomeye n'ubu irahari. Amaze kumenya ko mpari nsubirayo nahamaze nk'amezi atatu, bana ati baranamvuza kuko nari naravunitse. Rayon Sport yari irimo kwiyubaka iraza irantwara. Rayon Sport yantwaye inyibye. Ubu bijyanye n'abakinnyi bakinanaga bazize Genocide mu 1994, Kayiranga avuga ko yamenye amakuru yabo ubwo yari agarutse mu Rwanda mu 1995 ashavuzwa cyane n'umwe mu bakinnyi bafashaga muri Rayon Sport witwaga Munyurangabo Longe. Ati amakuru y'abapfuye nayamenye ngarutse I Kigali, mu bo twakinanaga harimo uwitwaga Masaka,
ni naho yakomokaga yaje muri Rayon Sports maze amezi atatu cyangwa atanu nanjye nyigezemo. Harundi witwa Munyurangaboroje yakinaga nka rutahizamu, nawe yapfuye muri ibyo bihe, yari umukinnyi mwiza wihuta, yigeze no kujya gukora igeragezwa mu Bubiligi ntibyakunda. Yari icyitegererezo cyanjye, yaranyubakaga cyane mu mupira w'amaguru. Abandi bakinnyi uyu mutoza avuga ko atakwibagirwa harimo barumuna batigana wakinaga muri Rayon Sports, barimo Marite na Gaturira, ndetse n'umutoza wo muri Mukura Victory Sport witwa Gacares. Wamufashaga cyane ngo mu myitozo nubwo yari muri imwe mu makipe bari bahanganye, kunde wo muri Kiyovu Sport ndetse n'abandi. Kayiranga Baptiste ukomoka Imurambi muri Rwamagana yakiniye ikipe y'abana y'Igikondo na EAP Rugunga cyangwa se AP Rugunga, aho nyuma y'imyaka ibiri gusa yahise abengukwa na Rayon Sports. Yagize ati hagati y'igihumbi kimwe 1995 n'igihumbi kimwe 1996 nari ngiye kuva muri Rayon Sports njya muri Mukura, ariko ntibyakunda kuko Rayon Sports yahise yongera irangarura Shoboza Gerard wayoboraga Rayon Sports. Yarabimenye ahita asubiza udufaranga Mukura yari yampaye mu gihumbi kimwe 1996. Nagiye muri Tunisia nkinira Avenue Sportif de la Marasa imyaka ibiri ngaruka muri Rayon Sports. Rero nyuma yo guhagarika gukina mu bihumbi bibiri yabaye umutoza wungirije muri Bunisafal Brésilien. Narawurushungu mbere yuko akora amahugurwa y'ubutoza mu Budage, aho yavuye agaruka muri Rayon Sports yahesheje igikombe cya shampiyona nk'umutoza mukuru mu mwaka wa 2005. Yatoje kandi AS Kigali, yatoje Kiyovu Sport, yatoje Gishumi Football Club, atoza Mukura Victory Sport, atoza Pepinier Football Club ubwo yari rero ry'abato, atoza Amavubi makuru, atoza Amavubi ya under 20 cyangwa se batarengeje imyaka 25, atoza Amavubi y'abagore, atoza na Alliance Sportive Club yahariya mu gihugu cya Tanzania. Kayiranga Jean Baptiste rero ni izina rizwi cyane muri ruhago, nawe akaba yararokotse Genocide yakorewe Abatutsi muri Mata igihumbi kimwe 1994. Iyo ni incamake y'ubuzima yanyuzemo, ubuzima tari bworoshye, ariko ubwo ni umwe mu buhamya yatanze mu bihe byatambutse. Mukomeze mugire ibihe byiza kandi twibuke twiyubaka.